kandi iki gihanya cy'ubusambanyi nta rugero na rumwe tubamo kitatugeraho ngo hagire uwo cyatinye uzi umuntu gitinya ni wapfuye oya umuntu wamaze gupfa cyo cy'ubusambanyi kiramutinya ariko umuntu muzima utinya umuntu wese utinya Yesu utinya nde utinya Yesu none se bari kuvugwa bose nibakiriye Yesu so bakiruramo uzi wowe utesha gaciro no kumubuza ubwami no kumubuza uburyo bundi satana asigara mukubitira gatoki hehe kandi mugiye wazasanga ari byo koko wazatungurwa ntabwo nje natungurwa kuko nakubwiye ababanje twari tufatiragaho urugero na bibiri yivuga sibyo Brazil nago bibiri yimuvugaho nta zina rye ryanditse muri bibiliya rigira icyo rivuga kuri we yego sibyo ariko Dawidi bibiri yimuvugaho tekereza umuntu mbere yuko Imana imwimika yabwiye Samuel amubwiye ngo nabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uwo nshaka ariko mu mutima wa Dawidi hari harimo nuko uzabona umugore ari kwiyuhagira agahita yiyiranja agahita akora akazi sibyo niba rero ariko bibiliya yabibonye byanga bikunde twebwe ntaho turagera satana tarasiki umwambi kandi nta cyaha turageraho twakora imbabazi z'Imana zitagira gute zitatugeraho kanisere ko gahunda zimeze neza nisere kandi ko mukomeye cyane muri amahoro nta kibazo na kimwe mufite utameze fresh ihangane nisi n'ubuzima niki dutwara tubaho twishimye rimwe na rimwe ubundi tukababara kuya turi kwisinyana nuko yubatse nuko twayisanze maybe kandi nuko tuzayisiga ariko wowe uri mu bihe bitakugoye uri mu bihe by'umubabaro ihangane nawe unezerwe cyangwa se ubayeho wishimiye ubuzima ubayemo senga nyagasano nashimye Imana ariko nanone usubiza amaso inyuma uregeye kubatameze neza kubahagaritse ubuzima bashe kubatabara unabaganirize ndi kumwe na Ezekiel niwe tugiye kuganira n'umuhanuzi afite YouTube channel yitwa Kiranuka TV sinzi niba abanazana bose babakiranutse niba ari ku izina simbizi ngo byagenda kose ubwo ngo bwarabigerageza Ezekiel tuguhaye ikaze murakoze cyane ku mikazi Imana amahoro ibaho umugisha meze neza ndashima Imana yari misi n'ijuru buriya iyo umuntu nta bibazo bindi afite ari muzima ahumeka umuryango azi ko bimeze neza nta nkuru mbi yazindutse ivugwa ufite ze no mu bavandimwe kuba ufite kuri telefone ntawe nigeze ubona wenda abika cyangwa se ngavuge ngo yarwaje mu by'ukuri urumva ko ku buzima bwanjye no ku nshuti zanjye tumeze neza buzima n'inshuti yabo bwawe n'inshuti n'abavandimwe yewe n'abakuri hafi bameze neza yego bameze neza kubera ko harabona zindutse noherereza ijambo ry'Imana yavugaga ngo nta muntu n'umwe waguhagarara imbere mu minsi yo kubaho kwawe akaragu wanjye Mose yarapfuye none haguruka wambukane n'ubu bwoko mujye mu gihugu mbahaye hanyuma rero mbona bose ati amena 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 ndavuga nti Imana ishimwe baramutse amahoro ubwo ni Imana ibategura ifunguro ry'umunsi Imana amahoro ibishimira amena umva ko bameze neza kandi nawe ndabona umeze neza mu nshuti zanjye nawe ubamo nawe ndabona umeze neza nta gini rya kwitendetseho nta nkuru mbi ubusumba twabuzwa n'iki gushima Imana nuko nanjye ndashima Imana urabona n'ubwanwa bwaraje ahari ubwana hasi ariko nubwo ubwanwa bwaje hari ikimenyetso kimwe dukeneye kimeze gite kuko nk'ubu njyewe n'abandi bagabo bagenzi banjye nacyo buriya nyagasani nafungura amarembo naga twe twiyobora mu buzima tubamo cyakora turakora nyagasani agashyiki ibyo dukora ariko igihe nikigera nyagasani yashimye ko njya mu muryango w'abagabo nubwo nzajyamo ntago nifuza ko nazayiyoboramo birashoboka yuko waba ugisinziriye ariko buriya Imana nikuza na Adamu azakoma Eva azakoma ku mukanguke ariko ubu buriya acyasinziriye nta nubwo nakurenganya uri mu bitotsi ubu rero nikanguye ntategereje Imana numva ashobora kuzarira amarira y'iteka ryose Imana izakurinde kuzarira amarira y'iteka ryose kuko Bibiliya iravuga ngo urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi cyangwa biragwa n'ababyeyi ariko umugore mwiza umuntu amuhabwa n'Uwiteka so ushobora rero kukanguka umeze nk'umuntu uhumbaguza uzabanze wumve ko wakangutse neza cyane utazaba nk'abandi bose hari umushuti wanjye umwe
bamwita Efremu yigeze atunga urugo arutunga ibyumweru bibiri gusa umugore ahita asohora ibintu byose arajyana kandi tumurambagiza twaramukundaga nawe tubona dukunda kuko twaranamusuraga gategura gasomba beze katwereka keyaza urukundo akabategurira gasombe aho iwabo aho ntiyishyuraga iryo sombe yabahaye simbizi niba ari cyo kintu yishyuraga ariko byaje kudutungura rwose mushobora kuba mwaramujyanye mumaze kuharya inshuro nyinshi amakuru ahari yizewe nuko icyo yashakaga ngo yishakiraga attestation de mariage nyuma yaho se yaje kuyibyazuye musaruro mwegeze mumenya yahise yigira hanze y'igihugu hanze y'igihugu ari na ya attestation de mariage kuko yari yabonye ngo akazi niyo makuru nzi amaze kubona akazi ariko asanga karasaba kuba yaba afite ibyo byangombwa hanyuma amaze kubona yuko meze gutyo akinga ideye rero Imana izakurinde mbese umuntu uzagukinga ideye kuko abakinga deye bamaze kuba benshi abakinga deye babaye benshi bo katsimanyagasari ariko hari nabo muri guteza abandi munakaba yari muzima mukamujyaho uriya uzi ikintu namenye umubiri shusho umuntu ukuntu yubatse njye nawe iyo tugendanye inshuro nyinshi dushobora guhuza ibitekerezo cyangwa se imikorere n'imigirire no ishusho umuntu ibika ibitekerezo by'umuntu uko umukobwa cyangwa umugabo aryamana n'umugore ni ko agira ishusho y'abantu benshi ni ukuvuga rero ni muryamanye ufite ishusho mbi ushobora kuba uriho ubitsa amashusho y'abantu 10 muri wowe harimo abantu 10 harimo ufite karande wabo yubukiye kwicana iyo uryamye n'umuntu wabo afite karande yo kwicana ubufashiyo karande iyo uryamye n'umuntu ufite karande y'ubukene yandura ni ukuvuga ngo ushobora kubaho ubitse ishusho z'abantu barenga 30 muri wowe ni ukuvuga wowe wanyeye warahindanye eba ari ibyo rubwa ahantu nzajya njya mwivuga butumwa nta muntu bazajya bampa ngo turarane yaro bajyaga baguha se Kinejaga kubona nkabona bazanye mugenzi wanje twajyanye nko mwivuga butumwa. Oya uwo nta kibazo navugaga cyane cyane. Twaryamanye se? Navugaga cyane cyane abana baryama bagahuza umubiri ibitsina. Ese wabibwiwe n'iki kukira umwana? Ndi umwana ariko nsoma ndasoma. Ibi bintu koko. Ndi eza kintu byo nandiye kukubwira. Hari abahanga ntago kuvuga ngo ntago ariko ntago ari icyo ngicyo bisaba, sibyo? Nanaga bisaba ngo mbe nakura ariko ndasoma nyine nkasoma ibyo abahanga bandika hari igitabo nandi gusoma cy'umunyamerika yasobanuraga imimerere n'ibyo twakira ku bantu tubana nabo atanga urugero ku mugore n'umugabo uriya ubana n'umugore n'umugabo yiba ugatangira uwo mugore ukamubikira ibanga kumubikira ibanga bishira umufasha akazi yakoraga icyo cyo ndacyemera yego kandi buryo umugore mwiza nyine nubikije ibanga ry'umugabo Ehe, umugore atabitse ibanga ry'umugabo. Erega buryo iyo dusezerana, hari amasezerano dusezerana, isezerano rya mbere. Nivuga ngo tuzabana mu makuba no mu byago. Urwaye, uri muzima. Uri muzima, tubyaye tuzatandukanwa n'urupfu. Ubwo bivuze ngo mu bintu by'ingenzi ubukoyoye. Ubukoyoye ukuye umugabo yaremwe. Urumva? Nutugese twe twose ubutuzanye. Niba ari ibandi ubaye ibandikazi ni ingaruka z'ibyo yahozemo urabizana bikugira nimba neza nyine niba ari ibandu ubaye ibandikazi niba baramubwiye ngo azapfa na atikamiye nayimbwa ubwo nawe nta uzakama iyo karande ni imwokama niba ari umusambanyi ubwo nawe urabyumva nyine ibyo byose urabyikururiye bigiye mu mutungo ubundi mu mitungo ya mbere abantu bagomba kumenya ko umugore ashobora kuza azanye amajyambere ya mbere ni ingeso ze zose uko yarizwe niba ashira isoni urayizanye niba atukana urabizanye ni buri kimwe cyose urakizanye byanga byakunda niyo mpamvu mu majyambere twebwe twagakwiriye gutekereza kuri uyu mugore azanye iwanjye amajyambere y'ingenzi nayo ngayo nkubwiye hanyuma uyu mukobwa nawe kumba kumenya nese hari umusore wakuza atarafunze inguni funga inguni no kugira kwiyeranja kwa kundi kumwe nyine abasore bose ntago ba cyaka gufunga inguni hari ubuteretari no gusambana abasore bose ntago basambana abenshi yego tuzi ngo barufate yego abo tuzi benshi ako kagisu bakanyuramo none sajya kwa kavase umukobwa aruka tumvise ubundi wakavase y'ikintu utigeze urya
Ya birabye ni ibintu abantu bagirira amashyushyu. Aha urakoze kandi ntago bisaba kuba bira bintu ubikora kuko wabikoze ahandi. Nako kageso ka avance ukazanye. Eh? Nese uri avance bikarangira icyo waruri kuri avance utakiguze nubundi buzubwishye ubwacyo. Nahandi hose ntugena ubwo ntubukoyoye natwatundi twose waruri kuvuga harugo. Nese wajya ngo kumuntu ari avance niko yishyura ideni ry'ibisigaye byose ajya habaho no kwambura rero cyane urakoze cyane wese nta avance bari oya oya wari umukristo nge avance narya gasizo ngizo yego gi nakwisabiraga ntitwaje ngo ni avance ukama kandi kimenye imenye abampaye bose nta numwe nigeze nshaka uwo mfite rero nta avance twigeze turya. Eh. Ariko umuntu agomeza ntungura. Ubu nabonaga rwose yo avance itarageze wa. Ariko njuranze. Umuntu akomeza ntungura. Nakanyujijeho ndu umusore dasi nabeshye abantu barabizi. Nabanje kukanyuzaho. Nzi navuga ko nakijijwe. Nabanje kukanyuza. Oya abantu bakizwa bose se babanza gukora ibyo bibi. Ukizwa iki sugo? Ukizwa iki? Nse gukizwa bisobanuye gukizwa ibyo wakoze. Ukizwa ingeso zawe yego mu ngeso rero ubwo rero iyo nabyo wakoze uwa waravutse ukijijwe oya urukumva uwa waravutse warapfuye kuri izo karande zose no kuri izo ngeso zose ukaba ukakurira mu buzima ariko ubundi wigeze gupfaho ni wuzuka yego wari bwumva umuntu uzuka atapfuye se abaho none twe twarazutse rero twarapfuye muri Kristo twarazutse turarazuka muri Kristo twe twapfuye dukora ibyaha tuzurwa n'imbabazi za Kristo kubwo kwihana ibyaha ngiyo rero nihanye ibyo nakoze yego sinihanye ibyo ntakoze mu bintu nihanye ntakoze harimo kuroga wenda icyo cyo ariko ntago kiri mu bintu natuye kuko ntigeze mbikora ngenge imbere y'urusengero mu rusengero nkajya kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza natuye ibyaha nagize gute nakoze ibyo ntakoze rero nta mutima uncira urubanza kuko ntabyo nagize gute nakoze niba hari umuntu nambuye natuye kwambu niba nari igisambo natuye ubusambo niba nari umusambanyi natuye ubusambanyi niba nari umunyamanyanga mbeshya ngira gute ntendeka ibyo nibyo natuye umva hari ibindi nari kwatura wegeze wende wigeze ukora iyo gahunda wumvikanye n'umuntu ukamubwira ati ndagupesa ndakwishyura hari n'abanyishyuraga njyewe hari n'abanyishyuraga njyewe ntabwo rwego bigezeho se nese ubwiye umuntu akubwiye ati nsanga akagutegera uri saa kintu hanyuma akongera akaguha agatike kagutahana harya ubwo ntaba kwishyuye ako ngiye kugura bira ni ibintu tagura ngiye ntago nabigura ye uzonje gusaba imana imbabazi neza wenda byumvise birangusha oya narabyatuye ndakizwa nakira umwami ubu ngubu ndejejwe kubw'ubuntu bwa Yesu ndanyuzwe yego nibyo ngasana zagukomeze ntuzasubiraho wahoze umuntu asubirayo kubera ko afite inyota yabyo kandi inyota twarayishize inyota yarashize kandi nyagasani nta nubwo yabyemera icyiciro cy'icyo yashyize muri jye ntabwo Satani afite imbaraga zo kugikura muri jye kugira ngo nsubireyo ibyo biri no mu bintu ntakwirwa niyaturiraho cyangwa ngo mbisabe iki Imana mu minsi yashize hari indirimbo nasohoye ngiye no kuzayikora video mu minsi iri imbere yitwa ku musozi ni indirimbo nkunda gutangiza ikiganiro kigitangira ibiganiro byanjye cyangwa ibya YouTube channel yanjye yitwa ku musozi naravuze ngo kubw'amaraso Yesu yamennye ubu narahindutse urumva kubw'ayo maraso rero ndi umwana wisumba byose yarahiye yuko ntazarimbuka ubwo ico nizeye ngomba kugendana n'imbuto z'icyo nizeye hanyuma y'ubu buzima ndabizi ko hari ubundi abantu barapfa bakagenda tureba ubwo rero ndamutse ntahagaze mu mwanya ntago nzi urwanjye n'uyu munsi rwanwa cyangwa se n'ejo bundi hari igihe ndi ku isi ariko hari igihe nzaba ndi ku isi ndi ishusho cyangwa ndi ibitekerezo by'abantu bari banze nkaba ntakiri ku isi rero ngomba gukora nteganya yuko igihe cyanjye cyo kuba ku isi ari gito
Ariye ubuzima bwawe buzazimira. Yes, niyo mpamvu ntagomba kwijandika. Yego. Zaki? Tane kuganira nawe ngira ngo hari imyamakuru mugenzi wacu wasenye urugo. Abantu babona abyijanditsemo cyane uravuga bateseje kiyeri bimeze bite? Hari naho mwabanje kujya mutubeshyera ngo nge na Elise ngo nitwe twatangije urugamba. Mwe twavuze Ariko mu byukuri nimwe mwakije umuriro. Urabizi ko njya mbwiza abantu ku. None seza cyane twakije umuriro niba arakurikije ikiganiro neza. Twavuze izina ryo basenyeye. Nubwo mutamuvuga ariko natwe tuzi ubwenge. Natwe tuzi ubwenge kuko kano kazi twese tugahuriyemo. Hari gyukoma hariya natwe tukajya kwishakira ibindi bintu. Byo nge nahise numva witwa Juste. Yego. Numva nuwitwa Yongwe Yongwe numva ahubwo muri wa muriro bahise babona ko igishyito cyashize bongeramo ikindi gishyito nyine barashyidika ubwo rero nuko mu rubundi wagiye waka ariko nimwe mwarashe umwamucano wo muriro nje nande wowe na Elise wo kugukwisaruti wowe nta miyaga nabeshyiriramo da ibintu zo ari zwari miyaga nabashyiriramo uko ndi mu rugo iwawe Anima iza cyo wakiri ute isanyuka ry'urugo rwa Vitali nagiye mbona ucameka bacamekamo zaburisha n'umunyamakuru akaba n'umukristo zaburisha Vitali nayo n'umunyamakuru akaba n'umukristo wakiri ute kubyarasanishijwe kuriya teza kiyeri bamwe ati dore bimenyetso donc zaburisha Vitali bamwe ati dore bimenyetso dio video ubyakiri ute wowe icyambere gusenyuka rw'urugo ku ruhande rwa Vitali nari kubyakira nabi iyo biza kuba ari we wa mbere bibayeho sibyo kuko hari benshi byagiye bigira gute bibaho kandi bakihanganira icyo gikomere bagezemo so ahantu byantunguye nukumva hajemo amazina y'abantu bagera muri bane bamusenye haza ameze kiyara ari winye mperukana guca iryera madamu Vitali ku munsi w'ubukwe nta wundi munsi nigeze muciryera ubwo rero uko kumusenyera ubwo busambanye batuvuze ukireka niba twara bukoze mu nzozi henda akaba ari inzozi zaroswa hosi nabihakana kuko hari igihe bitewe wenda n'ukuntu tuba dusirikira ku mbuga nkoranyambaga nigeze kubona ikiganiro cy'umwe mu bakobwa babati jyewe ari ku mbuga nkoranyambaga ati njyewe umuntu mbonye ku mbuga nkoranyambaga yombi shatse turararana mu bitekerezo yaba yaragize ibyo bitekerezo njye ntarabigize akaba ari we byabaye ubwo cyaba ari ibyo ariko njye ndi umugabo akaba yarifuje ko musambana ubwo nuko nabivuga hanyuma numvamo uwitwa Pamphile ndavuga se Pamphile we sinigeze nanamubona no ku munsi w'ubukwe bwa Vitali sinigeze mubona yabutashye ndetse Pamphile ndamusizemo Hensi numvise nabyumvanye mu gishyito cyo kwayo. Baba basanyemo witwa Joel wiyobokamana. Sinigeze mubona ku bukwe bwa Vitali. Nta n'ikiganiro nigeze mbona ashyiraho cy'umunsi w'ubukwe bwa Vitali. Ndongera mbona witwa Zaburi nshya. Ari we Brazil. Brazil ku munsi w'ubukwe bwa Vitali sinzi niba nararebye neza ariko muri ntuza ano muri Sempo. Urumva ntago nigeze mubona. Yego. Ahubwo haje umukameramani wenda mugatenga kwera ko arafite n'inshingano mu itorero z'ubudiakoni ashobora kuba yaba yarahari hanyuma ibyo byose mbirebye ravare ko se ko badushyize kuri urutonde harije ubu turebye ninde waba ufite imbaraga muri twese sahara rujye umugore ubwiza bwa Ezekiel n'imingikirane za Ezekiel sibyo zatuma uyu mudamu ahunda iki niki ukimvuze impingikirane kuko ndazifite sibyo yego Niko bimeze tujye tuvuga kuri burya abantu nibatubwira uko turi natwe tujye nange niko nibona mbona ndi hoto yego yo kugera muri urwo rwego yego nsamutse kuri mwene data Pamphile sanga ari hoto kuri urwo rwego yego kuko ubwo nahise ngenda ndetaya amacano Nago nakubeshye. Yego yego yego. Nge ni kwitekezo byange byamaze. Nese ndeta ya macara. Ndibana n'umuntu ushobora kuba yakwinjiza akayabo. Yego. Tabani rero mwe muzitondekere mwirebere niba turimo. Ari kuko nzi uyu mwene data Brazil. Yakoresheje ikiganiro iwanje. Yaza kuba afite ako kageso. Nange madamu wanje ni icyuki. Yari kubura icyamubaza.
atamwenda nkabimenya ko ari cyo amubajije bityo rose sinabishingiraho mushinja kuko nange ndi muri iyo case namushinja araye akavuga ati ni wowe mbese tukajya duhora twitana iki ba mwana ibyo byose mbirebye nza kubona uko biri kose umuntu ashobora guterebuye mu gihuru akeneye ikintu kiri buze kugira gute kugumbuka kuba urugo rwa Vitali rwarasenyutse twese turabizi kuko kwa Vitali nakoreye ikiganiro ni kimwe bibiri nta mudamu nigeze mpasanga icyo cyo buri kintu gisenya urugo hagati y'umugore n'umugabo bo bwabo baba bakiziranyeho niba ari umwuka w'ubusambanyi mu by'ukuri ari umwuka w'ubusambanyi izasenyuka zaba ari nyinshi cyane kuko Imana yarabivuze mu minsi yatambutse iravuga ngo mube maso musenge cyane kuko Satani azamuye umwuka w'iki ubusambanyi kandi wototera gusenyuka kwingo sibyo rero uyu mwuka uko waza kose ugomba no kugira n'abantu bawo promote kandi iki gihanya cy'ubusambanyi nta rugero na rumwe tubamo kitatugeraho ngo hagire uwo cyatinye uzi umuntu gitinya n'uwapfuye oya umuntu wamaze gupfa cyo cy'ubusambanyi kiramutinya ariko umuntu muzima wese utinya Yesu utinya nde utinya Yesu none se bari kuvugwa bose nibakiriye Yesu so bakiriye uramuzi wowe ngiye nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ariko kuki bari kunzanamo Nuko aho usambana. Nuko nacyo kirimo rekada. Nuko nacyo kiri mu bintu bishobora kungera amajanja. Yego. Urukumva? Niyo mpamvu yabakimvuzeho ngiyewe nirukanka ngihunga. Eh kuko kiba kiri kukugera amajanja. Bura numva bavuze ati baraka. Menya ko icyo kintu kiri kukugera amajanja. Kiri kugutunga amaso kikaba cyagusatira. We shaka uburyo wakwikinga hano. Yego. Kitari buze kukubona ari kuwundi kikuri bubi. Urukumva? Rero kubuvuga ngo kere kuwakiriye Yesu. Niba Yesu Kristo Satani atarigeza mutinyira mu butayu ari mu masengesho y'iminsi 40 sibyo noneho njyewe witwa ko namwakiriye gusa nkiri mu isi nambaye umwambaro w'urugamba urumva ari njye kiri butinye icya kabiri nambaye umubiri sibyo buriya hantu kikwatakira hambere niki kintu Satani akwereka agatakwereka ngo uyu mukobwa cyangwa uyu mudamu ni mwiza ugatangira ku ijambo rivuga ngo ni uri mwiza mu by'ukuri nta muntu utari mwiza impamvu ni iyihe twese twaremwe mu ishusho y'Imana ahubwo ibitekerezo byacu by'uburyo dutekereza mu bwo bwiza nibyo bitwerekeza kuri cyacyaha kuko buriya njyewe nka Ezekiel cyangwa se nundi nubona umukobwa ukamubwira ngo ni mwiza bara reka nkubwize ukuri ntabwo umubwiye ubwiza bwa physical oya umubwiye ubwiza watekereje mu bitekerezo byawe umubwiye ibijyanye n'icyifuzo cyawe yes ubwo we rero ashatse yakubaza ubwiza uvuze noneho rero kujyanya ahantu wamubwira ubwo bwiza waba umubwira kugeza nubwo akubwiye ati hakoze intoki n'ukuri usanze hagomba gukorwa intoki ari hano wangaye yego madamu wanjye namubwiye ko ari mwiza n'uyu munsi ni mwiza ariko ubwiza bwe bwanyerekezagaho kumushinguza mu mwana w'umuhungu witwa Cyubahiro Vandaren buriya se none none zyo bitaza kuba ibyo tuba turi kumwe nese bara nta bantu b'abasore bagenze kubwira tesho baraka ni umuntu mwiza kuki bataraguta mu mago nuko bavuze ubwiza bwe bwa physical isanzwe ubwo rero haraho batavuze kuko we ntaho ufite ubwo uzahura n'umukobwa uzakubwira ubwiza bwawe atitaye kuki atitaye kuki ariko kuko nawazi finali y'ubwiza bwawe aho buri hazaba ari aho
Ko gahunda zubakitse niko biba byubakitse uteka ko wenda bavuza abo ngabo benshi ariko biza kurangira finally bitumbagiye bavuze zaburinshi zaburinshi impamvu afite imbaraga zikomeye zikofi niwe twese twahita tunatekerezaho imbaraga z'amafaranga zarazifite ni imbaraga zizina kuko nujya kuvuga za kiyeri mu byukuri hari urugero rw'izina afite ari nayo mpamvu bagiye batwibandaho ariko zaburi nshya afite imbaraga z'ikofi akagira imbaraga z'ifaranga akagira icyizere yubatse mu bantu akagira buri kimwe cyose niyo mpamvu twebwe nidutinda cyane kuri zaburi nshya icya mbere za nkuru zacu ziraza kutwinjiriza kandi buri wese arajya bifata nk'ishyano ryagize gute ryaguye ariko zaburi nshya mu byukuri tubwizanyije ukuri ntabwo ari ufite umutima Imana yishimira cyane kurusha Dawidi kandi urabizi ko nawe cyamutinyutse cyane sibyo kugeza kimukoresheje n'amakosa ashaka amena amaraso ari koga yibereye hejuru ya etage abona umugore ngo ari koga aje bati wa mugore we bakunyoherereza cyane vuba vuba manze ngo kore akazi baramuzanya amaze kumukora amakazi aba bati wa mugore ntago uri buncika reka ahita yohereza urupapuro direct urugamba amaze kurwohereza ruza ruriho urwandiko ruvuga ngo uriya mu mushyira imbere yicwe umutipe baba mushyize imbere bamukubisa urw'umutwe kugira ngo Dawidi abone ukacyura umugore w'abandi mukawuriye siko kiriya kintu cyanatumye atubaka inzu y'Imana yamubwiye ati oti ntago nshaka inzu yawe kuko icyo cyaka kumvisha abantu twe gufata ko zaburi nshya yaba ari ishyano rigize gute riguye ahubwo bibaye ari byo tumusengere kuko ni mwene data yego bibaye atari byo bimutere kuraje yo kongera ibihe byo kugira gute gusenga kuko kirimo kiramwototera wanyumvise ubwo nacyo cyatangiye kumutera imboni cyatangiye kubona ubwiza bwe cyatangiye kubona imirimo ye kirashaka kumutesha agaciro no kumubuza ubwami no kumubuza uburyo ubundi satana sigara mukubitira agatoki hehe kandi mu gihe wazasanga ari byo koko wazatungurwa ntabwo njye natungurwa kuko nakubwiye ababanje twari tufatiragaho urugero na bibiliya ivuga sibyo Prezida ntago bibiliya imuvugaho nta zina rye ryanditse muri bibiliya rigira icyo rivuga kuri we sibyo ariko Dawidi bibiliya imuvugaho tekereza umuntu mbere y'uko Imana imwimika yabwiye Samweli amubwiye ngo nabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uwo nshaka ariko mu mutima wa Dawidi hari harimo nuko uzabona umugore ari kwiyuhagira agahita yiyiranja agahita akora akazi sibyo niba rero ariko bibiliya yabibonye byanga bikunde twebwe ntaho turagera satana atarasa iki umwambi kandi nta cyaha turageraho twakora imbabazi z'Imana zitagira gute zitatugeraho hari igihe twaba tuzi zaburi nshya wa kera tutazi zaburi nshya w'uyu munsi hari igihe twaba tuzi vitari wa kera tutazi vitari w'uyu munsi vitari w'ejo yaba ari umusambanyi zaburi nshya w'ejo yaba ari umusambanyi ariko zaburi nshya w'iyi saha sibyo w'iyi segondu aka kanya ndi kuvuga yaba ari zaburi ufite umutima w'Imana ishaka yaba ari zaburi Imana iri gukoresha yaba ari zaburi upfuye agahubwa ubugingo buhoraho ariko twebwe dushingiye kuri zaburi nshya wa kera twasigara tuvuga ati ni zaburi nshya urimbutse kandi aho imbabazi z'Imana zazi zamuhinduye iki umukiranutsi niyo mpamvu twebwe akanwa kacu kihuta kuvuga kurusha gushyira mu bikorwa nshatse kukubwira iki rero niba mu gitabo cy'amasezerano umugabo n'umugore bagirana handitsemo ko icyaha cy'ubusambanyi kizabatandukanya ariko niba atari byo byanditsemo baba barirane kuko niyo twagikoze dusaba Imana imbabazi rero ntago numva ko gucumura ku muntu ari byo byatuma udasaba iki imbabazi nagiye mbona byinshi byagiye bivugwa bitandukanye
bagenda bavuga ngo bafite n'ama video n'ama foto ariko nyamara ushobora gusanga n'acyo ari ikinyoma cyambaye ubusa kuko abayafite se ko batayazana ngo tuyabone sibyo yego niyo mpamvu dushobora kwisanga mwene data turi kumutesha agaciro ariko nyamara abamuvugaho ibyo ngibyo batashyize ahagaragara nabyo ugasanga twe turi gutiza umurindi shitani wo guharabika sibyo kandi urugo rwasenyutse atari urwa Brazil sibyo hasenyutse urwa Vitali Vitali rero niwuzi icyashenye urugo rwe niba bizi ko ari umugabo mugenzi wari umusenyeye Suo mugaba afite irihe zina ku buryo watinya kuza kuvuga ati uwasenye urugo n'uyu sibyo ntekereza ko nta zina afite ku buryo njyewe ngereka nkubwire ni ukuri ku Imana ari njye byabayeho sibyo njyewe naza nkababwira nti mukureho abantu rubanza izingiro ryabayiri warusenye n'uru kuko nubundi nta upfa dasebye cyane nta muntu numwe kuri iyi supfa dasebye ubwiza kuri buriya nigeze kujya kuririmba hano ndaririmba ndi mu muziki nafashijwe inkweto iracika iraturika sigara kiri kurereta taro yagiye hari ubwo sinasebye bajya kungurira inkweto uwitwa Dawidi mu ruhango imuhanga umushumba ufite itorero arabyibuka ko byabaye bantumiriza indi inkweto ndambara bahita baboneraho no kunyihera iki n'agashate ko kwambara kuko nako kari katuritse ubwo sinasebye rero njye wari njye byabaye byo kuvuga ngo ndagira ibanga ry'urugo se rigiye kuvugwa n'abandi kandi ugasanga abandi byo bagiye kuvuga bishobora kuba ari byo kuri kuki njye ntaza ngo nihera abantu ukuri kuri nakusatura nakurangiza pe nakubwiza ukuri ngo abandi ni we warusenye nikimenyimenye ibimenyetso ngibi ubwo niba ujya kurega ajya kurega niba ari wowe ubabaye kundusha jya kurega uko niko njye mbitekereza bityo rero njye abavuga ko bafite amafoto mu gihe batarayazana sinzemera ukuri kwabo niba yazana turebe utwo dufoto reka natwe dufite amatsiko yo kwibona utwo dufoto mufite se yo kubona ubwambure bw'abantu bibigirute yapopopo uzukuna ari byiza di uzukuna ari byiza kubona amashusho y'umuntu wambaye ubusa uzukuna ako kantu kaba ari keza mbese hari umuntu mwari bwabone hano ugenda wambaye ubusa tetse umusazi waho nebyo bitabisha none umuntu muzima arumva ni igitangaza rwose ushaka kubona ubwambure bwa Diana Brazil ushaka kubona ubwambure bwa Diana Brazil none se niba duhari nyine baradutsimbira iki nta duhari abantu barabeshya nyine ubwo urumva barabeshya kuko bihari umva bwa byo ni igicuruzwa mwa usumva tunaniwe kunguka YouTube ntabwo yemera pornography twadukingaho ukuntu kuko na wa mugore w'imuhangara ukuntu mwakinga kinza ukuntu ariko bihita bigaragara ko ariwe kandi uwo munsi twaracuruje ahubwo iki muri kuduhombya mwatubwiye basi tugashora ku muntu dufite akatuza maze intuza zigacika nta muntu dufite ntawe umuntu dufite uwo ariwe wese urumva akaba atatuza ni ikigwari ntawe dufite kandi numva reka mbyihore turahari baratuvuga baratuvuga kandi baraniba uri mu bantu badufite uzakazanisha ntabwo ndimo njye ubwo se reka nkubwire utumiriza hi fantasy inganite nose natugirane Diane mu bantu we na Prezese sinkuzi ku buryo Diane afurara kuvuga ngo tujye aha n'aha mfatire video kugira nzaye ibyaje umusaruro ariko seka tuganire buriya Diane yaba nta bwenge afite urwo rwaba ari urwibutso nyabaki rwo gufata agafoto rwaba ari urwibutso nyabaki nyine twatse tujye tubitekereza so rero ntabwo mbitekereza kereka wenda afite umugabo ndaye gusenyera Prezile urugo kare gahunda yabaye mu Prezile we muri gahunda yubatse urugo afite gahunda kugira ngo asenye urugo none se ni mubere ga kintu abantu badukurikira tazi satani ni mubi ahiga ingo abuza abantu iterambere buri wagize washatse egari iterambere satani ntago yishimiye iterambere ry'abantu reka turindire mu byukuri nubwo tutabizi nta uvuma iritararenga nimwe mwabanje mutere ibuye mu gihuru nde nande
wowe na Elise ngiye kubona mbona ntuza araje yongwe na Justin nabo baraza baratera natwe turatera kandi tugiye kubona tubona madame wa Vitali nawe araje kuri iyi mihanda amaze kuhagera nawe agira ibyo avuga numvise ngo hari na parte 2 nayo turayirindiriye hari giye parte 2 yateribuye bituma na Vitali asa akavuga ati noneho nje kuvuga ukuri ayo muzabona parte 2 Esas. Irari. Ubwo nitaza. Yabo wayifashe. Akaba nuwayitanze. Nawe bizahita bitwereka ko nawe uwayitanze yatanze ibinyoma. Ariyo mpamvu bitsimbwa. Uwayifashe nawe yafashe ibinyoma. Ariyo mpamvu bigiza gute bitsimbwa. Ubwo tuzata tubataha. Nawe ni umunyamafuti. Eh nta hantu ubwo tuzabogamira. Eh kuko nibi hari bayizane kuko udukuru ukuru ni twinshi tumwe turavuga ati impamvu ye iki kiro kiganiro cyagombaga kujya kuri zaburi nshya haboneka abantu bagira inama zaburi nshya ati ntugishyira ntugishyira uraba wiyemeje nshya ikose kijya kuri rafite ko cyane kujya kuri zaburi nshya nange nabyumvise kuri iyi mihanda ariko bari kuri cyo cyo ngambiye ngo kiriya kiganiro ngo cyafashwe ngo zaburi nshya ngahari ngo nayo ngo yarimo bakiri coding erega reka nkubwire aharu abantu cyo kiganiro cyari codingwe mpari mpari ntaza buri cyangwa ngo amatwi gyo reka kubonga bya hariya ngo gye kiriya kiganiro gifatwa inyinya tutazayongera awitonze ndi udukuru ukuru turagenda agenda ukuntu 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 arawe ngumva mu cyakana kurwana have nyinyi tazongera tukendaga we nago umvise ko hari nabandi amakamera yabo yamenaguritse eh isa kamera ye yamenetse telefone ye yamenaguritse niba nta namakuru ufite yego ufite nimero ya Diane madame wa Vitali ufite nimero ye aracece tubwasaga nawe ngushyize muri dosi nawe urimo oya nda nimero y'imfitecece kiriya kiganiro cyafashe none umva gahundi hari nge nguha amakuru yego amakuru ahari nuko iyi nimero ya Diane itariho yego yamaze kwamburwa bamaze kuyimwambura ababyeyi bayimwambuye kubera ko ibintu yagiyemo yabigiyemo ashutswe nazabura inshya ntabwo mbizi kuko niba bigiye mashutswe yatanze ibintu yatekererejwe urukumva ariko tekerezwa nande ntago tumuzi turarindira hari abantu hanukuruntu runtu ibiraza kuvumbuka reka pate tubanze kuyisohora gusa ndahita nzamba ahubwino ariko isohoka ubwino bahubwino idasohoka mbahubwino ubwo ndaba namaze kumenya umuntu wahagarikishije parte 2 wariwe ndaza mubabwira simunzi nk'umuntu uje uvuga kuri se aho none mwaze no nkuru wagiye ubeshyamo gute kubera ko navuze ko inyinya twayongera ako kantu niko gatumye uvuga ngo nabeshye ngo wari uhari ntacyo ikiganiro gifatwa n'impari parte 2 uriko zose byafatiwe rimwe aha mwikwirwa mujya ku ruhande dore manager wa managers ikiganiro baraka niwe director kuko niba wari uhari nge nari ndi gufilima wari uri gufilima ndi gufilima isa waramufilimiraga usigaho uri cameraman se oya nibisanzwe isa nose ubu we nako nyine tubwire wowe uri cameraman oya isa nge twiyambazanya mu bintu byinshi katagwaye footage ngo ushyiri wawe ja nta kigaruro cyari cyemerewe gukoreshwa ahantu hamwe eh sawa yego sawa nyine pfa kuba uri director tuza ubwo nyine hari uwakohereje nawe uzaza utubwira uwakohereje uri gushyirwa mu majwi bashobora kuba yari ahari yego ukaba ari wewe wari uhari ubwo hari uwakohereje wari uri mu kazi wowe niba raporo n'ingazi raporo n'ingazi neza neza raporo n'inka ariko mu by'ukuri twebwe turaza kugenda tumenya ukuri burya iyo hagenda haza bimwe akazi ibindi birangira tugiye tumenya ukuri bikazarangira bigize uwo bifata yego gusa ntabwo twatira amabuye uko inkuru zigenda ziza uburyo ziri kuza zose byanga bikunda biraza kototera ukuri nyako yego
Harukuru cheka wowe ucheka cyangwa nawe urarindiriye nkate Ntarugo narumwe rushobora gusenyuka atari impamvu Rwese umudamu yazanye ikibazo cy'amarido Yego Amarido yasenye urugo Narize se Nese nibubone ikibazo ari amarido Wowe n'umugabo wawe mwaganiriye amarido kwa kwa Papa Diane ntago ariho hacuruza amarido Amarido abanyarugenge ubwo mu masoko y'anyarugenge nabacuruzi niwe baba bafite uruhare rwo gusenya urugo ubwo niwe babarimanya marido bane nabo baragira ati Prezile wunga Vitali n'umugore ute ngo ushaka wifuza ko basubirana ariko Prezile n'umudiako niwe mugatenga kandi Vitali n'umukristo mugatenga kubunga naga ari ikosa harije yaba yoherejwe n'itorero tugenda ubaganize sodi sibyo ati genda ugira gute ubaganirize akagenda agiye kubaganiza n'umudiakoni ntabwo twamutera none se n'yari abandi badiakoni twabonye baje gusobanura ibindi nabo none se bo baza nkane nituzaya dukoma urusyo tujye dukoma n'ingasi turewe umuntu inshingano afite icya kabiri twongereho kuba yabunga ni mukuru ubabanjirije mu rugo sibyo mbere yuko afite arashaka Brazil niwe wabanje icya kabiri bashobora kuba basiranye na Diane akaba Diane yamubwiye ati Brazil mu rugo bimeze gutya na gutya bwira mugenzi wawe umunyamakuru mukuru umwugumwe umugira inama imeze gutya na gutya kandi yayimugira nuko nange namuhamagara ngo ni muvandimwe Vitali gutya na gutya buriya natwe utwo dutaraguri gucamo natwe twaduciyemo kuko burya sameza ngahe bari bamaranye hari hakiriho kwigana urukumva Diane yagombaga kumenya Vitali Vitali nawe akamenya nde Diane kandi ngo bategeze banakundana bangu hagati yabo ngo hari mudakundo ndi simbeze nibwo bari bagiye gukundana rero kuko Vitali yarategetswe kubiba igituma urukundo rumera wamara kumera rukagira gute kuko muri bibiliya muri bibiliya nta hantu bibiliya itegeka umugore gukunda umugabo ahubwo imutegeka kugandukira umugabo zakiye reka wakumvise buratse ngakusubiriremo wasanga mwamwitwaza n'ibintu mutazi ugasanga muri gutera amabuye Diane Diane ategetswe kuganduka yego niba hari aho mu mushinja kuba taragandutse tamukubita agashyi ku itama ndavuga nti wakoze amafuti wagakobwa ceceka ntagari ukubigenda ariko Vitali yari ategetswe gukunda umugore akaba yanamupfira uribuka ijambo yavuze ku munsi w'uko yaravuze ngo nk'uko iyi mpeta itagira uruteranyirizo niko ntazigera nguteranya n'undi n'ikindi yavuze ikindi kintu icyo ari cyo cyose bisobanuye ngo uwo yagombaga guhagarara nk'umugabo niba ari mashini gani akayongeza amasasu akarasikije gusambura urugo paka akizirika paka umuntu w'umugabo umuntu uza kugutwarira umugore mwana we nk'umugabo ubanza kumenya ikibazo cyabereye heriko hari igihe usanga ari nawe ubifitemo uruhare erega burya reka mbabwire nk'ibintu nka bitatu mbere yuko dusoza bishobora kugufasha kubaka urugo ubwo n'abandi basore bumvira kandi nawe wumvireho ndavuga ko ukiri umwana yego wumva impanuro z'umusaza Ezekiyeli urumva damu nawe wumvireho ikintu cya mbere mu rugo muba muhuje imitekerereze muba mufite imitekerereze itandukanye yego kuko muri abantu mwakuriye ahantu hatandukanye uburere butandukanye hari igihe ngemba ngira umujinya wowe utegetswe kumenya uko ugomba gukaruma uwo mujinya wanjye hari igihe mu gikarumu ni ikintu cy'ingenzi gikaruma umujinya w'umuntu no kumbwa ati mbabarira ako kajambo konyine uzi ko gakaruma uburakari wa muntu yari afite icyo si icya mbere cyaho mwarerewe ikindi kintu cya kabiri iyo umugabo agiye hejuru umugore cya hasi hari umugore si ujya hejuru ubundi negamata ujya hejuru mvuze yego ntabwo ari aherekeza iryo rari ryawe icyo ndi mukuru kujya hejuru mvuze
Negabat. Irari ryandeze kiye. Ya baraka nonese. Wenda uvuga hejuru. Ugahita wumva wari umugore ujya hejuru. Hejuru navuze. Ni bwa buryo turi gutongana. Ngiyewe nkagira uburakari buri hejuru. Ukabije. Umugore abagomba kugira uburakari buri hasi. Eh nago arusobanuye. Niba umugore ari ufite amagambo ari hejuru. Ngiye mugabo ngomba guhita ngira amagambo ari hasi. Cyane. Iyo rero mwese mutombotse. Papa ninshyizizamo. Kandi abagabo mu buryo dukunda kwihagararaho twumva yuko iyo umugore umukojera agashyi gusa ahita tuza. Barakubeshye. Barakubeshye umugore nawe azitegeko rimurengera. Yego. Azitegeko rimurengera. Kukagarara hazi kwa mudugudu arahazi kwisiba arahazi n'inkubwazo ntizigikubitwa leta y'ubumwe yazishyize mu kiraro none ugiye gukubita uzi yaravuye wabaheruka inkoni rya niba utazi igihe yaviri wabaheruka inkoni wirambura akaboko ka niba udashaka amahane icya gatatu nta mugore ujya wemera ikosa uko byagenda kose yaryemeye nuko nyina abashaka kugira ngo ibintu bibamahoro ariko ubundi abagore bari baba mu bantu batemera amakosa bapfa kwemera ikosa nubwo yaba ari mwikosa mugabo wo nkuriki hinduka umunyamafuti nuhinduka umunyamafuti urugo rwa ni paradiso ariko nudahinduka umunyamafuti nta paradiso ibyo rero biri mu bintu twebwe tuzi sibyo twebwe ku mbuga nkoranyambaga iyo tuhageze twatse umuriro tukagira ngo iko tugeze mu ngo zacu turoroha by the way sibyo umugore wajya gushabora uravuga we nje ndoroha ndoroha n'ikimenyimenyi muzambona nubwo byagenda gute mu rugi wanjye ndoroha kandi na madamu wanjye aroroha njenge n'umugore wanjye dushyira hamwe tuganira byose sibyo nkamubwira n'uyu munsi imana yampa umugisha umeze gutya na gutya naba ntagiye guhisha umugore tugapfa iki n'umugore nanjye nicyo nibaze abagabo benshi ro bagira utugeso two guhisha umugore ngo nyumvira nk'ikibazo cy'amarido ikibazo cyabaga amarido umugore niwe wagombaga kugura amarido umugabo niwe wagombaga gutera intambwe yambwira kugura amarido none tuganire mujye mureka tubwizanye ukuri sibyo ikibazo kibaye ibishyingiranwa ibishyingiranwa nibyo byarongoye byarongowe harongowe umukobwa yabizana atabizana niwe ugomba kurongorwa kuba aje ibintu nibishakwa ariko hari ibitari ibishakwa sibyo rero mu rugo hari ibintu twebwe ubwacu nk'abagabo tuba tugomba kwirengagiza kugira ngo satani atatwota cyangwa ngo abantu batwote dayicyo satani yes ngo umugore wawe ngo wabonye ngo bamwandikiye message ya sheri ibyo ni ibisanzwe senga niba ari aho satani ashaka kwinjirira senga icyo cyuho gisibe sheri ko mu nyaka n'inyenyeri ubwo nini urahamye ibisobanuro byiwe ibigabo by'ibigoryi biriho ni byinshi urumva bara cyane ibigabo by'ibigoryi biriho ni byinshi cyahuruduka kikaba cyanditse message ngo none se kaga gahunda twapanze kandi ntako sibyo kubera iki n'ubu ngiyewe cyarira iminsi yashize nibwo nagiye kumva numva umuntu w'umudamu uri kumva ngo nagiye kumva umuntu w'umudamu kubera ko nimero zacu ziba ahantu henshi ngiye kumva numva arambwe ngo none se ngo hani ngo uyu munsi ngo turahurira kuri ya etaje ndamubaza ntiyihese ngo sori ngo mukozi w'ima ngo ndibeshye urumva mu by'ukuri yari afite nimero yanjye uri kumva ariko yibeshye ko ari njye umugore abyumvise rero byaba induru uri kumva ariko kubera ko ugomba nyine kumubwira ati nawe reba iyi telefoni ni ubwa mbere nyibonye sibyo yihamagare wiyumvire wishirire iki ntabwo ikibazo rero cyakagombye kuba Plaisir ikibazo nticyakagombye kuba amarido Plaisir yinjiriwe wamuganiriza n'umukozi w'imana mukaganira kandi wasanga ikosa ryabaye
ntago rikosozwa ngo umwe naje nasubira iwabo cyangwa nibize ku mbuga nkoranyambaga uganiye nk'abagabo none se we ntiwaterwa ukisanga mu rugo kwa president cyane none se uramutse wisanze yo ntago mwanegosiye none se munegosiye icyangwa umwe nuko mwishyira hanze cyangwa nuko tubikemura iyo mumaze kubikemura birangiye nyine rero hari aho turi gushakira ikibazo kigize gute kitari reka nkubwira ikibazo kiri mu mitekereze yabombi yego kiri mu mitekereze yaki yabombi impamvu ya mbere muvuga ko icyari cy'ubusambanye ariko cyagasenya urugo none se ukeka ko abakobwa bose twarongoye sibyo wenda reka nihereho urugero niba madamu wanjye mubonye ko namubonye akuze nzaho yabanje ndahaze shobora kwiterije cye ariko we ntaraho yabanje we sazaho nabanje niba nje nitangira ubuhamya ati runaka wenda simvuga amazina yabo abana nge nabiciyemo sibyo akaba yemera kubana nanjye ndamutse mpaguye nkayisanga ko nta muntu utahagwa ubwo yahera kagati bangu agiye iwabo kuko tuganire nyine nemera ikosa mu bwene sheri ndabarira nahaguye ntakundi byagenda nabo kumbuga nkoranyambaga mwese nkahitaza abandi giyewe rwose nijanditse imana imbabarire namwe mugire gute mumbabarire hanyuma mbabarira igahita igendana no gukosora iki imbuto sibyo niba uwo munsi abantu bari bambonye bamenye ko neza ndibu bagahita bambonaho kwera uzabiho yego niba imana imbabariye n'umugore wanjye akambabarira kuki ibintu byaba birebire hari ikigano cyakagombye kuba hagati yacu twembi nibashaka bategure bazaduhuza twese twiganire nkuko twagiye dushyirwa hehe mu majwi nitumara kwiganirira ikibazo kizakemo ku rugo rwabo rwongere rubiki urugo ariko nibiguma gutyo nta rugo rurangira hari nabazaza bati Diane ngende ndashaka kukwihoreza iya bintu bigatuma na wa mudamu ashirwa mu nzara zikira zibindi sinzi imvugo nakoresha kandi ariko tubigizemo iki uruhare Ezakiye reka tugushimiye ku manya duhaye urakoze cyane reka dushimiye abadukurikiye yabakuriye ikiranuka ndetse na Baraka TV aho hose uri utarakora subscribe ikore kugira gahunda zigende neza hanyuma reka dushimiye Ezakiye urakoze cyane namwe murakoze Imana ibaho umugisha mwinshi